perezida Tshisekedi tubona ari mu buyobe bukomeye nkawe uherereye ku butaka bwa Congo na bimeze bite nyuma y'uko perezida Tshisekedi ashatse kurwanya mu 23 ikaba ikomeje kumunanira amagingo aya nge icyo nabivugaho nuko FRDC yakomeje guhura n'ibizazane bikomeye cyane kandi byose bikaba byaratengwaga na perezida Tshisekedi yego ni ibintu bibabaje ni ibintu binateye n'agahinda yego bamwe na bamwe bagiye banga kumva amabwiriza y'uriya mugabo perezida Tshisekedi biza kuba ngombwa ko baza guhabwa ibihano ndengakamere bamaze guhabwa ibihano ndengakamere abandi barebye ibihano bari guhabwa baravuga ati tujye gupfa kurwana tujye ku rugamba ariko kugezana n'izi saha bajyaho batabishaka ndetse akaba ari nayo mpamvu bari gukubitwa ni ibintu birenze ukwemera kugeza aho izi saha M imaze gufata uduce tumwe na tumwe dutandukanye none ubu imirwanira mu kihe rwana umunyamakuru imirwanira mu kihe noneho ku butaka bwa Congo mu gihe kirori rwe kibati aho ngaho niho imaze kugera ingabo za M23 biravugwa ko zakiriye intumwa ya jenerali Kenneruba Muhoozi ku butaka bwa Congo bagira ngo barebe uburyo bafatanya mu kurwanya ubwicanyi bukomeje gukorerwa abavuga ururimi rw'ikinyarwanda by'umwihariko rero M23 yongeye kwemeza ko ikomeje gufata imbohe ku rugamba z'ingabo za SADC mu by'ukuri bwana nyamukuru izi ngabo za SADC ko zikomeje gufatwa ari nyinshi ku butaka bwa Congo ni ubivugaho wakongera ukadusomira agatangazo M23 irigamba gufata ingabo za SADC bugwate imbohe zigera kuri 30 zafashwe muri iki gitondo cyo ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatatu 2024 ubwo imbohe zigera kuri 30 zirimo abamwe mu basirikare b'umutwe twaje intwaro bihurira hamwe bakabyara ikitwa za Rendo ndetse harimo n'abasirikare benshi ba SADC mu by'ukuri nicyo bivugaho muri kibumba ko M23 yatangaje ko ikomeje gufata imbohe nyinshi cyane njyewe icyo nabivugaho ijisho rya rubanda nuko nzi yuko byanze bikunze ingabo za SADC zaturutse mu gihugu cya Congo ziri kuvuga ko zigiye gukora amateka ndengakamere ingabo za SADC zari zihuriyemo n'ibihumbi 900 ibyo 900 ugakubitaho n'ingabo za Burundi izo zose nta kintu zigeze zikora zagaragaje imbaraga ndengakamere biza kuba ibyo busa M ibakubitira muri Minova za Mweso Kirorirwe Kibano ibyo byose biza kuba ikibazo gikomeye cyane mu byo rero njye nagaragaza akaba bashyirwa no mu gisirikare cy'igihugu cya Congo aho umuperezida wa Uganda rwose yavuze ngo ibyo ni ibintu toto ni ibintu byumvikana kandi byoroshye cyane aho kugira ngo abaturage ba Congo bakomeze kuhashirira ndetse n'abasirikare b'ibihugu bigiye bitandukanye bagomeze kuba bashirira kuri uru rugamba icyiza ari uko uyu muperezida wa Congo yaba yarambika baro hasi rwose akajya iyo ibiganiro by'amahoro n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 kandi bimwe mu byo uyu mutwe wifuje bigashyirwa mu bikorwa nduzi ko yanasoje amubwira ati none izi ngabo za M23 niba zitari kugusaba wenda kimwe mu bice by'igihugu cyawe by'igihugu kimwe mu bice bigize igihugu uyoboye bikaba bitari kwifuza yenda kuba byaza mu buyobozi bwawe uyu mutwe M23 ukaba uri kwifuza gusubizwa ibyabo ndetse no kuba bashyirwa mu gisirikare cya Congo ibyo ngibyo ni ibintu bigoye ni ibintu byoroshye cyane kuri uyu muperezida wa Uganda yaje kuvuga ko we rwose biri kubera ahangaha mu burasirazuba bwa Congo nta kibazo gikomeye ari kubibonamo habe na gato urakoze cyane reka tubashe kuba twanyarukira kuri uyu munyamakuru uherereye muri za Kibumba ndetse na za Mweso uri kutwumva bwana munyamakuru CCCRI TV uratwumva weho murakoze cyane rwose CCCRI TV sinza ahantu yabashije kuba yajya reka ikiganiro cyacu tubashe kuba twagisoreza hano gira ikintu usangiza abakunzi ba Mr. Joinder Inganji TV
kubihakana bivuye ku muvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ari mu kurinda abihakana ibyo nyuma akavuga ati ibyo rwose bari kwibeshya gukomeza kuvuga ko naba hari ikintu na kimwe guverinoma y'u Rwanda ikorera Kongo mu by'ukuri Kongo iri no gushaka kwiyenza niko twabyita yego yego ubu ngubu mu mujyi wa Goma biravugwa ko intambara ikomeje kurota reka nsome kuri iki kinyamakuru cyanditse kiti M23 nyuma y'uko ingabo za FARDC zikanze FARDC yafashe ingabo z'u Rwanda nk'uko ibyitanga ikinyoma cy'igisirikare cya FARDC bakivuga wiki cyo kuvuga ngo yafashe ingabo z'u Rwanda ku butaka bwa Kongo icyo nabivugaho reka mbashe kuba nakubwira ko ibintu ibi bintu byose biri kugenda bishakirwa ubushakashatsi ari ibintu utamenye uburyo bimeze ni ibintu biteye agahinda kumva ko nimba FRDC ikubishwe barahita babeshyira perezida w'u Rwanda cyangwa se wa Uganda ngo ni wakoze amabara ngo ni wakoze amahano ibi byose ntabwo nge mbashije kuba nabyemera yuko mbashije kuba nabyemera nuko igihugu cyubona cyaramo cyagifashije emo noko yaba yaratsinze kera ndetse yaranageze nimba igeze muri 2023 ubwo yaba yarageze muri 3/3 amajyaruguru yose gafatwa yuko turebye n'imbaraga emo ifite ziba zihagije cyane rwose yego none ubu ngubu perezida Gisekedi nyuma y'icyo kinyoma ku munsi w'ejo cyagaragaye ku mbuga nkoranyambaga kinyuma cyatunguye abantu kumva ngo guverinoma ya Kongo iri igamba gufata abasirikare b'u Rwanda dore no kuri Rwanda budete n'andose iki kinyoma kiriho nta gitangazamakuru kimwe yaba icyandika ndetse n'ikivuga buri gitangazamakuru cyagarutse kuri ibi bintu none ubu ngubu magingo ya guverinoma ya Kongo nyuma y'uko ibeshye iki kinyoma biraza gufata iki cyangwa se biraza gukurikira iki nyuma uko abaturage babonye ko ari ikinyuma cyambaye ubusa bwana munyamakuru uri kuyumva watwonye uko dusubiriramo ndakubajije nti guverinoma ya Kongo nyuma y'uko ikubise igihuha nk'icyo ngicyo gihuha mpuzamigabane magingo ya bimwe mu bitangazamakuru bitandukanye iyi nkuru byayigarutseho abaturage bose baramagana guverinoma ya Kongo kubera ubugome ikomeje gukora none ubu ngubu nkawe umusesenguzi cyangwa se Patrick Muyaya yavuze ko bitazigera byoroha ko M23 ibyifuzo byayo yabigeraho mu buryo bworoshye ibyo yifuza byo gufata umujyi wa Goma bavuga ko ngo ari inzira y'amahwa M23 yaba yishyizemo kandi kuyibamo byayigora bigatuma rero bimwe mu bitangazamakuru bitandukanye bigaruka kuri izi ngabo za M23 aho bose bemeza ko perezida Gisekedi uyu muperezida rwose atabayeho rwagenda gishobora kuzahura n'akaga atigeze abona mu buzima abo benshi banabigaruka bakavuga bati perezida Gisekedi buriya hari ikintu yirengagije cyangwa se yirengagiza niba bamusaba kuganira na M23 yego ushaka kugaragaza kugorana no kwanga ibiganiro bituma isi bituma bamukurikirana bituma bimwe mu bitangazamakuru bitandukanye binenga imyitwarire ye ndetse benshi bakanagaruka ku bugome bwe